A hero is born. Ukite a hero is born cyangwa se Ganapati. Bibutsa gukora subscribe kuri YouTube channel ya The Great Entertainment. Kugira ngo tujye turushaho gusobanukirwa byinshi. Mu mafilime twagiye tureba tutigize dusobanukirwa. Ndetse tunarebere hamwe filime zigezweho, filime wareba. Cyangwa se niyo waba warayirebye ariko ukaba utarasobanukiwe neza iyo byavaga niyo byajyaga. Akakiswe Ganapati cyangwa se A Hero is Born. Mu minsi mike cyane karaba kageze kuri website agasobanuyetimes.com. Ibintu ni ubutamu. Iyi filime igaragaramo Tiger Shroff, Amitabh, Kriti ndetse na El Avlilam. Abo nibo bastari bayirimo. Tiger Shroff muramuzi. Iyi ni filime ivuga ku nkuru zabaye mu myaka iri imbere, aho isi yarimbutse kubera intambara zitandukanye. Mu mwaka wa 2007 habaye intambara njyana muntu biza gutuma isi igabanyamo ibice bibiri. Habaho igice gituye abakene ndetse n'igice gituye abakire, aho bitaga ngo ni muri Silver City, kiyo witwa Dalni. Ibyo byose nibyo muzabonamo. Aho umusore muto cyane yafashe iya mbere yo kugira ngo areye ko yakwitoza imirwanire abashe kuba yacungura uruhande rw'abakene. Gadu Tiger Shroff yakoraga uwitwa Johnny. Ibyo byose nibyo tuzabona, nta ukwiye gucikwa. Ukore subscribe ku YouTube channel The Great Entertainment kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi. Yaje kugambanira bosi bimeze bite, nibwo yaje kugenda aritoza nyuma y'uko bamuciye mu mujyi. Ibyo byose nibyo muzabona. Akakiswe Ganapati cyangwa se A Hero is Born ni ku gasobanuyetimes.com. Bibutsa ko abatarakora subscribe ni muyikore, ubundi tujye tubana umunsi ku munsi. Aka karaje vuba cyane, mugacishemo ijisho ubundi tukaribe twishimye. Byari byarahanuwe ko hari intwari zaza zigacungura abaturage bakareka gukomeza kuba mu bukene. Ibyo byose bihagaze ku musore. Gadu yaje gutozwa ahinduka indwanyi. Yoda byari byarahanuwe n'uwitwa Mahalishi Ilapati biza kurangira umusore yitoje, babona ko afite potential yuza abacungura akabakiza ubukoloni bwari buriho. Haje kuba mace ivuga ihagarariye ku mpande ebyiri, bavuga ati twebwe abakene turashoboye. Abakire bati mwebwe mushoboye iki? Umwana yaritoje atereka nze mbacungure. Aba double agent agamba ni impande zombi, ariko nanone kandi azikorera. Gusa byaje kurangira bigaragaye yuko umusore afite inkomoko ku ruhande rw'abakene, aribo yaje kurwana finali. Gusa nanone biza kurangira match itagenze neza, ariko byaje kugaragara yuko hashobora kuza igice cya kabiri cy'iyi filime. Ganapati cyangwa se A Hero is Born ntukwiye kuyicikwa. Abatarakora subscribe ni muyikore, tujye tubana umunsi ku munsi, turebera hamwe zimwe mu ncamake za filime zigiye kuza ndetse n'izo twabonye. Akakiswe Ganapati cyangwa se A Hero is Born ni ku gasobanuye times.com wayisanga.